Hey, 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 nakurangira aho wakuri gare ryiza rikomeye ndetse cyane cyane yamagare mukunda muri benshi ya Occasion d'Europe cyane ko ni rishyashya waribona ku giciro cyiza ndetse gihendutse andikira kuri WhatsApp cyangwa kuri Facebook umuntu witwa Kiza Teofili ndetse na nimero ubona kuri screen yawe sport nziza ubuzima. Yes bakunzi ba Demon TV nange kuba ikaze ndabasuhuje mu mpande zose murimo ndabakiriye Inia demon nanone yongeye agarutse tudatinze mu magambo cyangwa se twizimbi mu magambo gira ngo murimo kubibona abanyarwanda mudukurikiye murabibona ni wa musore wanyu is kid gusa igitunguranye igitunguranye nuko kongiye guhura mu isura nshya narimo nitemberera musanze ahantu sindamenya ari iki kintu ari cyo kinaje kwakora ikindi umva ko bavuga wenda muraza gutera comment nyuma ariko byibura munihere ijisho munihere ijisho murebe buryo ibintu byafashe n'intera iskid turakwakira kuri Demon TV yo thanks bro Musa mwisura nshya ubwo duherukana mu tuntu two dukabutura hafa aho ngaho ariko noneho uyu munsi bwo ewa sinzi kabisa sinzi ari gute byagenze nahatwika oyase nahatwika nge sinzi ubwo uburyo ndi bukubaze gusa yewe kajyewe dore cyangwa gusa ikintu kimwe abahanze muratungurana muba mfite umwihariko wanyu. Yes eski tukwakira nkuko bisanzwe hano uramenyereye. Yo bro, turahuye sinzi ikintu urimo gukora hangaha ndahagusanze ni kuri seti wenda reka mbivuge gutyo ariko ndahagusanze ese ni iki kiri inyuma y'ibi ngibi ni iki kiri inyuma y'ibyango wambaye nkuko abantu barimo kubibona ni iki kiri inyuma yabyo bro? Ndi mu kazi ahantu hose umuhanzi abari burya abari mu kazi cyakoze nta kindi kibyishye inyuma nuko ndi mu kazi nambaye umwenda w'akazi nawe urabyumva tundi mudatwika none se nyuma yaho tubonye iriya ndirimbo aha ni iki cyihishe inyuma y'ibintu twabonyemo cyane cyane ko hari umuntu wambwiye ngo nzakubaze ngo ese uri umukobwa wari uri mu iriya ndirimbo bitebye bro none musi none uriya mukobwa se uriya mukobwa bitebye ese iriya ndirimbo ko isa naho yakorewe ahantu hasa ahantu hakomeye watubwira biki byihije ku inyuma y'iriya ndirimbo unatubwira n'izo uteganya gusohora cyangwa se ibyo ufitiye abanyarwanda mu minsi iri imbere? Eh bro, iriya ndirimbo rero ni indirimbo y'urukundo nk'uko wabibonye. Mukobwa mwiza nk'uriya ntabwo yayiburamo birumvikana ko nziranye n'abakobwa benshi beza ese ikintu cyiza nka kiriya nanone urumva bamwe bashaka umuntu usobanutse nk'urugero mu bandi akaba ariyo nkoresha mu muziki wanjye cyane ko n'abantu dukunze kuba tuziranye nabo. Nawe uzaze bro wirebere nawe umbwire ngo nari guhitamo nde nagerageje kureba akantu gato uriya yaba barusha ariko na ewan none se bitari ibanga ndazi neza ko nko mu ndirimbo nyinshi hari ukuntu nyine abakobwa bajyamo ngo hari umuntu uri kudirectinga amashusho avuga ngo bizajya bigenda bityo ese ninde niba hatarimo akantu ko kumuhishira ninde wahoze kubwira ngo genza gutya egera umukobwa gutya n'ibindi byinshi byari biri inyuma yabyo ninde wari ubihagarariye? Bro iriya video nk'uko wabibonye mu director wayo niwe urumva director niwe ushinzwe biriya byose wabonye ko yakozwe na Chris izirekana nanamwamamaze cyakoze Chris izimwe iminsi arimo gukora akazi cyane uriya mwana akora video nziza pe sinanakubeshye n'undi wese ubishaka azagende bamukorere yiriri sinamurangiye niwe akoze biriya rero
urumva iyo uri kuri set wowe ntabyo uba witayeho byinshi, wowe bakubwira ibyo ukora ntabwo wakwidirecting. So niba uzi uti rero kangushakira umukobwa mwiza nk'uyu ukoreshe, dore kuri icyamamare nawe babwira nti genda ubazane cyane utinda nanjye nizanira uwanjye abazanye uriya tu. Okay, twarenga cyangwa se ngo twigire imbere cyane. Ubushize wanze kutubwira umuntu kwambika, ese kugezana n'inshuro ntabwo yari yaboneka ku buryo yaba ariwe guhitiramo imyambaro nk'iyingiyi? Bro, ndakiyambika mara nakubwiye icyizere mba mpagaze nyine. Ubwa mbere watubwiye ibirombe bimwe ahantu wagiye ubikura, ariko stil ubu ngubu nakubwiye ko ari he? Ni muri Kongo, nta handi mu gihugu cy'abaturanyi. None ubu ngubu ndimo nibaza, ese icyo cyangwa cyo hasi reka aba aricyo duheraho? Ni ukuri iki cyangwa cyo mara ese ni umufungo urawubara musa? Oya, umufungo ntabwo nakirwa nkubara, umufungo ntabwo ndibwirwe nkubara, ariko ihangane utubwire. Ese iyo icyo cyangwa cyo cyo hasi ninde ukihisha inyuma bitari n'ibanga? Iki cyangwa nta wundi ukihisha inyuma uretse Izkid wenyine, umwe ku mubumbe. Icyizere wana ndacyagifite cyane muri Izkid shop. Izi shop ndacyabitekereza ko nashyira ku gashopu, cyakoze kagiyeho natangira kuzajya nambikwa, nkarekeraho kwiyambika kuko maze kubona ko hari abantu benshi bakeneye imirimo, mba nahombeje nkabuza umufungo, kandi burya si ngombwa kwikubira. Ariko ndacyabitekereza mu gihe ariko ubushobozi bwo ndacyabwifite, ariko nimara gushyiraho izi shop ku minsi iri imbere byose bizatwika, tubizacamo n'abantu bazumva ko nzatanga n'itangazo n'umuntu wiyaminiye mukwambika ibyamamare ninde azi. Dukorane noze eske tugiye mu by'ubuhanzi nanone. Kugeza isaha ni nta muhanzi n'umwe wari wagusaba korabo, cyangwa se wewe wari wategura kuvuga ngo urajya gukorera hanze nk'uko abandi mbona babigenza, wowe bihagaze bite? Urebye to be honest, nta muntu uransaba korabo, ariko njye narazisabye. Ego, njye narazisabye, abenshi bambwira ko bakibitekerezaho, ariko burya ndakeka kugira ngo ibintu abantu babyemere ni uko umuntu agaragaza ibikorwa. Yego, so umunsi igikorwa kizaba cyagiye hanze wenda abona ngo Izkid featuring Juno Kizigenza, Izkid featuring inde nande, ubwo ngerageje kukubwira abo ndimo kugerageza kukwinjirira, ariko mu minsi iri imbere bazababona ibikorwa byiza cyane. Yego, ubwo birumvikana yuko uracyategereje, wowe warasabye umuhanzi ukizamuka ufite impano, waragerageje kuba wasaba abagutanze mu kibuga bari imbere yawe gatoya. Numva ndacyafite time yo kuba convincinga imo nagitangira abantu ntibabyizera ko atwika, ariko ibihamya biri kugenda bigaragara n'abahanzi bari kugenda bashimira ibikorwa byanjye. Numva ntabwo ari igihe kirekire kugira ngo batangire bampe collaboration dutwike ibikorwa bigaragare. Ndatekereza warabandikiraga ukaba wenda wabunyuze kuri social media cyangwa se ubundi buryo wabandikiyemo, ninde waba waraguhaye feedback ukabona ntikunyuze, ukabona ni feedback irimo uburakari, ni feedback mbi ku buryo undi wese wayisubizwa nyine yagira reaction mbi? Bro, nimba hatarimo nyine kuba wagira niwe azaba ari ibanga, not good kubivuga, ariko icya mbere cyo itangazamakuru nta kindi ribereho. Sha, cyakoze hari uwandiye si yansubizaho, simuvugiya letse abanzi nabyo bintu bajya babikora bakarya amasini. Hari uwandiye sini rwose, cyane cyane igitsina gore burya niho baturya sini we. Umusa ko wari winjiriye kure cyane. Nari ninjiriye kure cyane kugira ngo nanjye ndenge cyane. Ariko byibura se wamara amatsiko nk'abantu bakurikiye Demon TV, wabamara amatsiko nk'umukobwa wari wandikiye akagurya sini, cyangwa wari winjiye mu bundi buryo butari ubwo kwaka korabo? Oya, ni korabo, ni ibijyanye n'akazi ariko urebye si ni ngombwa kubivugira hara. Wenda ashobora kuzanansubiza nyuma, mana ntabwo nari nakonfirima neza koko niba ari sini, ariko reka ntegereze nzabamenyesha. Ariko nta namubabwira mani ndamutse maze kubyemeza niba koko ari sini yandiye, n'ubundi se ko nta mugabo utarya sini mani. Ibaze tugiye kubona ku mbuga nkoranyambaga
ngo umuhanzi Eskid yari we sine n'umukobwa runaka. Oya sine izo ndazirya rwose. Lale bivuze ko biri mu bintu maze kumenyera mu buzima bwawe. Oya sine ndazirya so kubeshya. Mhm. Ya sine ndazirya. Ewana sine na bitinde. None ko nzi neza ko wenda umaze gushyira indirimbo imwe hanze. Nkuko nabazirebye n'abadukurikiye babibonye. Ni indirimbo imwe ufite kandi ndatekereza irimo igenda trendinga ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye cyane cyane kuri social media zawe. Haba kuri Instagram, YouTube channel yawe by'umwihariko Eskid channel n'abatari babimenya no kugira bakanyarukiro bakayireba ni indirimbo nziza ikoze neza. Nziza cyane kabisa. Kuki wahisemo kwifuza ko wahita ukora collabo n'abandi bahanzi wenda utari wakira indi ndirimbo hanze? Iya indi ndirimbo hanze mbega ukumva ko indirimbo imwe ihagije kuba watangira ukaka collabo n'abandi bahanzi? Nuko ntwika nta kindi. Nuko utwika? Nuko ntwika rwose ndatandukanye bro. Numere nk'aba basore bagenda bavuga ngo nge ndarenze. Mani si ukwikina nabo barabibona ariko cyangwa pa magaze n'iki n'iki urabona YouTube itampemba neza. Cyakozeho nuko wanze kutubwira nyine umuntu uri inyuma y'iki cyangwa sintekereza ko ushobora kuba wafata umwanya wo gutekereza ku bintu by'ubuhanzi ufate n'umwanya wo gutekereza ku bintu byo kwiyambika cyane ko abakora ibi bintu by'ibihangano sometimes ibintu bimwe birabagora rero simba numva uburyo ki uba wabikurikiranye byose bikarangira ubikoze neza mu buryo. Bro, kubera yuko nabyo ni nka ati. Urumva rero ntabwo bingora pe bitewe nuko nayo ari ati ntabwo bihabanye n'ibintu nkora tu n'ubuzima mbayemo birajyanira tu kuko buri munsi uko ngenda uko mbyutse ngiye hehe mba numva ko ndi mu kazi. Urumva rero biranyorohera cyane kubera yuko ntabwo abahanzi dutwikira mu kuririmba gusa. Umuhanzi ashobora gutwikira mu kwambara, ushobora kunyura ahantu umuntu akareba akambonamo ubuhanzi atari ngombwa ngo ndirimbe cyangwa ngire nte. Yohana agahita avuga ati uyu ni Eskid utambutse n'umuhanzi ndabimubona moto atanambajije n'ikindi. Yes Eskid nimba bitagoranye wakoramo utwo tubegekaho te notsabye ka kantu mani ari ntago yabigoye kimene ntago ntago yabigoye wenda aryana wabwaga ngo uriya mutipa kumye kwihisha bitebye. Noneho nk'ubu ngubu ese niye ndirimbo iteganya kwihuta ijya hanze nkuko ubona tugusanze hano wanze kubitubwira cyane ushobora kuba twitwita mu gihe dusanze uri kuri set uri mu wenda nta wamenya urimo nko gushutinga. Ese hari indirimbo iri vuba ahangaha yawe bwite ariko? Bro indirimbo irahari kabisa, mfite indirimbo yitwa Ikinyenga. Ikinyenga? Yes. Coming soon Ikinyenga. Coming soon Ikinyenga kabisa. Bayite. Nko mu gihe kingana iki? Mu gihe? Eh. Indirimbo iri muri studio. Ndimo ndakora kuri audio yayo. Yego. Ariko ntago byarenga amezi abiri kuko nge nkunda ibintu biteguye neza cyane. Cyakoze. Ntago mba nshaka gusondeka abantu. So iyo ndirimbo rero bayitega. Yohani zazitwika mva ko aya twitse noneho. Ibintu bigiye kujya hejuru cyane. Ariko se Eskid wenda urihangana turibanda ku iyo ndirimbo yawe imwe kuko niyo imaze kumenyekana. Ese na n'ubu nta feedback bari baguhereza itandukanye n'izisanzwe? Ubwo ndavuga nka feedback bashobora kuba baraguhaye ikagukora ku mutima cyangwa se feedback baguhaye wumva ntikunyuze? Feedback yo mu iriya ndirimbo ye ku bijyanye n'iriya ndirimbo n'ubu nta nk'abantu cyane cyane nk'abantu mwamwariganye bakavuga ngo Mana utangiye kugenda mu bintu byo gukoranya indirimbo n'abakobwa b'i Kigali nawe ibintu byanze n'iki n'iki? Ehe niyo duteye imbere tikurira iyongera bro. Feedback zo narazibonye gusa inyinshi ko zari nziza mani. Ndakeka narabonye nka dislike ebyiri zonyine. Ewa n'ibindi byose bro uratwika keep it up n'iki n'iki duhe undi muzigo vuba vuba. Ewan ibintu nge mbo nkurikije ukuntu nabibonye mani feedback yari fresh yari neza cyane kabisa. Yes abakunzi ba ndagira ngo nkomeze nongere mbibutsa yuko bagomba kunyarukira kuri channel yawe ndetse n'abakurikira Demon TV nabo ndabashishikariza nyaboneka musange uyu musore kuri channel yewe murebe igihangano video ye ni nziza. Video yakozwe n'umuntu w'icyamamare mu gihugu
nkuko yabivuze ni umusore witwa Chris Easy. Chris Easy. Chris Easy ni umwe mu ndirimbo yagiye akora, yakoreye bari abakobwa babiri baririmba, baririmbana. Festina na Dorcas. Wena ntabwo tubatwikiye bo kuko ntabwo bajya zabidutuma, ariko Chris Easy yabakoreye indirimbo na Iskid nawe. Ari nawe turi kumwe hano muri imbere yanyu, yagiyeyo nawe indirimbo barayimukorera. Mu by'ukuri ni indirimbo imeze neza, ifite amashusho meza. Yes. Iskid twihuta. Wenda ushobora kubugira no gusubira mu bindi. Kuko ntago nzi impamvu tugusanze, ntago mbega abantu bose ntago babashije kubasobanukirwa impamvu tugusanze hano, nubwo atubwiye ngo uri mu kazi, ariko nta bamenye. Abahanzi rimwe na rimwe nyambona ibintu byanyu bari amabanga. Mba ndi mu kazi. Uri mu kazi. Umusa, cyakora wambaye neza kweri. Thanks bro. Wambaye neza nk'abahanzi. Ku rwego rwo hejuru bajya bavuga imbere cyane. Ni ka kantu nari narakubwiye natumije. Kaje nimugoroba ndavuga nti why not, uyu munsi ntakwirirwa natwitse. None se Iskid mu magambo make wenda nk'iminota ibiri. Ni nka kari kantu wageza abahanzi ba Pito, abagukurikira, aba followers bawe ku nkuta zose, cyangwa se n'undi muntu wese, ni nk'ikihe kintu wavuga nonaha gishobora kuba cyamukurura ku buryo aba yagukurikirana mu bintu byawe byose? Ikintu cya mbere nababwira ni uko nk'uko babibonye, Iskid ndi umuhanzi utegura, ntabwo mpfa gutanga ibintu bitaryoshye. Sasa ndimo nda cooking, I'm in the kitchen, ndabatekera indirimbo yitwa Ikinyenga. Yes, Ikinyenga. Nibagende bakore subscribe to my YouTube channel. Yes. Bajye kuri Instagram basacinge Iskid Rwanda ba following. Mani bajye kuri Audio Mac ba streaming. Yes. Banshyigikire koko. Ubundi noneho ni wamara gukora subscribe, ndaje mbamenemo indirimbo bita Ikinyenga hashye hahirerimbe. Kandi banyitege, harimo creativity nyinshi. Ntabwo mbaho ibintu bisanzwe tu. Niyo mpamvu nanatinda mukuntu. Yes, Iskid, iriya ndirimbo yawe ya mbere yakozwe na Chris Easy. Ese Ikinyenga yo nimba ngira ngo bisubyumve. Mani nageze kwa Ayo Rush. Oh yes. Birikyan Ayo Rush. Koriko ibintu bitoroshye. Ndabatwitse tu. Koriko ibintu bitoroshye. Mbabwiza ukuri mujye gukora subscribe man. Okay, bakunzi ba Demon TV nyamwa byumvishe indirimbo yitwa Ikinyenga iri hafi kuza, nkuko mwabonye aha n'indi muyitege, ariko by'umwihariko mushyigikira umusore wanyu. Nta kindi usabwa gukora no kugenda ugafungura kuri Iskid channel, ahantu ugakanda ahantu hari subscribe ugakanda ukazugera, ibintu bikahita byikuruka umushyigikiye nk'ubwo buryo, kuko ntago wavuga ngo umuntu ndamukunda utamugaragariza ko umukunda by'ukuri. Rero Iskid, yo udusezera nako twikomereza inzira yacu, naho ukomeza gahunda zawe. Ni nk'akahe kantu wasezeresha abafana bawe cyangwa se wabwira ngo akangaka nako mukitege? Mbahe siko kantu gatoya se. Yes man, ko mbafitiye se ibintu byikanze, ntekereza akantu katwika nk'abahe. Diana urandenganya ngo ndiyemera, suko mba nagupinze ahubwo mba ntinya tanke, n'ukuri ndijijisha bindimo ye, gerageza urebe. I really need your love, give me attention, oh baby why for me tonight, no rush, take slow, baby, oh, give me attention, oh, baby, why for me tonight? Mani, watwara ko. Ndana bahanzi, sinima mukunda kugira ako kageze. Mugatanga, mukamera nk'abarimo batanga, akantu kajya kuba karyoshye. Ego mani. Bo, wenda ibyo ni bya bindi bajya bita ku Kinyarwanda ngo ni nyiramukuru, ariko, guys, kabisa ndumva ibintu birimo. Ndumva ibintu kabisa biri kugenda biza. Thank you. Ndabizeho uranshyigikira. Ntimumwishinge. Uyu mugabo akunda ibihangano byanjye cyane. Nanjye barabizi ibihangano byawe nanjye ni ku mutima. Ariko nabo nibabikunde tu.
Ya, ndabizi neza. Ko nagukunda kubera ikimenyane nuko nagukomye. Cyakoze. Irandirimbo ya mbere yo Evan. Si ku mutima gusa ahubwo no ku bwonko. Mana imbere cyane. Yes, bakunzi ba Demon TV nkuko mwibonaga, tugiye gusiga Iskidi tumureka akomeze gahunda ze nkuko twari tumubonye twitambukira nako dukomeze ibyacu. Ibi ni byo kiganiro na kagaruka nkuko dusanzwe tubibagezaho. Nta kintu usabwa ni subscribe, like, share na comment nkuko bisanzwe. Ibindi byo Imana ibarinde ibagirire neza. Ciao ciao. Yee, harahiye.